ndashaka kumenya ni ikihe kintu gishobora gutuma unsanga no mu cyumba canjye na madam. Jewe wishaka kwisaza kubera ko wumvishe ko nwite kubera ko wumvishe ibiki. I'm not going anywhere, okay? Uriya rero mugabo wawe? Niyo mugabo wanje uramuzi? Cyakora umufaransa bivuze ukuri koko. Les hommes sont des pauvres diables. None ndabibonye. Gogo bite kuri hano mana yanjye kumeze gutya ese kusa neza ngaho nyumvira nibisanzwe sheri none se amakuru ni meza umeze neza sinanduza oya nta kibazo uko mana umuntu twiganye koko nuzi ko twari inshuti umeze neza none se kubera icyo umeze gutya sha n'ubuzima byagenze bite sha byanjye ni birebire n'ukuri mana yanjye shangiza ubwoba urankanze umwanya maze nk'amasaha 10 musanze ndyamye ibaze naringiye ku kazi nanjye kumva ino tubanze tugende mu rugo nta kibazo umbwire ibyo tubyagenze go karibu rero yanumva ari heza abarakize bishani bisanzwe maze none se bite bite mfite ndashaka kumva ibintu byakubayeho ngiye n'ubusi ndabyakira wowe ngo twari tuzi umusirimu twikamye yewe byanjye ni birebire n'ukuri none se byagenze bite aha nahe nyine ko musanze hariya nyine ubuzima bwarankubise ngeze cyangwa nisanze mu cyaro noneho twe tumaze n'iminsi tunahinga tweza amatungo yacu nayo umbaze ngo byagenze uteragiye kubona mbona byose aragiye Shadisi wahuye n'uruva gusenya none hari umushuti wanjye cyakoze twari duturanye hariya hirya noneho arambwira ati ngo nzaze ngo hari kampani ugashaka abakozi nawe nkumbaze ndambwira ati nzaza turebe ibyo ari byo pe ariko ni kwa ko nta n'undi muntu nzi muri uno mujyi usibye wowe ndavuga reka nze byibuse murebe dore namaze nk'isaha yose nicari hanze kampani isoko ko izaguha akazi muri uno mujyi wa Kigali bisigaye bigoye bashaka abantu bafite experience mu kazi basa neza nyine simbi ubusaba kubandikira bizagorana ariko t'inquiète pas ushobora nyine kumara iminsi wiyitaho wenda icyo gihe cyazagera umeze neza ntawamenya nkarasuka utuntu twiza dushana ukuri tubyereke Imana Imana ibireba hano se kari heza se ni ibisanzwe maze hano mba nyine nanjye
cyane umujene mariye sindabimaramo igihe mba mbona ntazi ibintu byo kubaka urugo biragoye warashatse ndabona ukuntu twese ku ishuri twabaga twumva ko uzadutanga none ibaze kweri ubuzima ni gatebe gatoki ariko humura satani wowe yangiriye gusa ishyari oya izera imana humura bizagenda neza imana ibyumve ni ukuri nakomeje ndeba utu dutebe sibyo mbona tumeze neza uracyari umusazi nka kera nabonye turushana amaterano ndara ndavuga ati buriya hantu uri ncumbikiye n'akajoro waba ukoze n'ukuri ukajya urara mu ntebe si intebe baziraramo uracyari umusazi none se ko nabonye zifite matora usaka matora nta kibazo humura urumva narimaye mfite umugabo ntabwo mfata ibyemezo njyenyine ariko waba uri hano mu rugo nyine hari icyumba cy'abashyitsi uba urimo wiyiteho ukarabe uhindure ndaza kubivugana na Sheri nimugoroba warabesha twakora maze amezi 3 maze nkoze ubukwe shaje ntakeye byo umuntu uri murimo gahumva hani umuntu yararangiye mara ukwezi kumwe wagacucu ariko nta kibazo urundi to ndarara hano se ako ndarara oya ni ukuri mu cyumba dufite icyumba cy'abashyitsi ntugire ikibazo mbe ikiyambe gihari ushobora kujya hari ukitunganya nta kibazo sha rero urumva ndi mariye ntabwo nyifata ibyemezo njyenyine ndaza kubiganirizaho Sheri nimugoroba ariko nta kibazo uraburi hano hari icyumba cy'abashyitsi ushobora kujyamo ukakaraba ukamera neza uze no kureba ikintu cyo kurya nyine hano mu rugo birahari ngiye kujya ku kazi mu kanya mu minota 40 ndaba ntangiye akazi dosure n'amagufwa ukuntu yaje hano weshanu kuri humura uzi ko twiganye uri inshuti yanjye ntabwo nareka kugufasha mbishoboye ariko ndaza kubanza biganiriza n'umutware wanjye ushimwe pe ntakuri nta kibazo ntabwo byoroshye sharika rero ngiye genda ku kazi amasaha agiye kugera amasaha yamfashe nta kibazo nanjye subira mugoroba ni karibu ni muri iki ngiki Nise. Uko twaje tuzi n'ibirezi. Niko nimbaga ati ushaka kubwira ariko nabuzaho bazumbwira kazi kagenze gute icyo size mu kazi Ubwo ni stress zo mu kazi ushaka. ese metri n'isho kujya utajya wambaye impeta Ubisuza ubu aka kanya urumva utangiye kugira ipfunwe ryo kubura imana biti si utari kumbwira akazi kameze neza akazi kameze neza urabona biriya bintu dukora nyine biragoye biragoye hanyuma kigiye kuvuga ko ushaka kuzajya gufungura c'est rien là donne-moi besoin umva se nta kintu ushaka kumbwira shasho kandi kibise nyine hari ikintu ushaka kumbwira urabyemera ubyemere nabizi wowe nyine icyo nakubwira cyose ugomba kucyemera ese n'umugore wawe kandi twemeranyije ko tuzabana mu bibi no mu byiza d'accord ese okay ako ndakikubwira ndakikubwira n'impaka ibiganiro byose tubirangize hano hanze tujye mu nzu twageze mu rugo haranakonje shambaga ndananiwe ndashonje. Hi guys, welcome back to my life. I missed you. Umva nakongeza tukazi. Umva mtapinga sharing inshuti zawe zize sharing tapinga ego nama gift muyame ego sha ntabwo nabuze sha nyine iwacu since school byagenze ariko right now I'm back guys. Mumeze mutese narabyibushye nazanye udutama
koko uri keza ndagukunda ndagukunda shu ako murimo murande mu ndebe umva muri no minsi munyitege kabisa komeza liking man ko mutari ku liking mureke tugeze like kuri 2k kandi nanabashishikariza komeza gusubscribing on my YouTube channel. Nzishobora nakubwira ikintu ushaka kubwira utanze ngo bizu oya ariko si ibyo bihuriye he umva umbwire hari ibintu biri seriye imyanya y'amabizu se ko tuyifite waretse ntabwo sha waretse nkakubwira okay nta sha waretse babarira sha ariko oya ariko umbwire ko mbangure bebe amategeko umva okay bibagiye ibyo batwigishije sibyo batwigishije biki harya ibyo batwigishije ntago ziriya nyigisho arizo tugomba kugenderaho twubaka urugo rwacu ntabwo ingo zose zubakwa kimwe ubataye umwanya njyewe urwanjye nabihorere bariye njye nawe tugomba kubyimenyera iby'abandi byihorere n'ibiki bebe mbona najyanye ni Mariya wagarutse mu isi naza mu rugo rwanjye shashu mbabarira winsetsa ndananiwe ndashonje sikumuseka neza yigo urakoze shashu ako hari ikintu ushaka kubwira se ko utari kubiha agaciro uzigenda hereye mvuga nasara nanjye nakubwiye ngo mutama bizu ese bizu uyu munsi wayisaranye byagenze bite amatwi yapfuye njye kuyaka abandi bakobwa bizu kubera iki ndayiguha ariko pame nawe hari ikintu ushaka kubwira ndayishaka nona wishaka hehe Keep tapping guys, please like, come on, come tari ku liking ndashaka ko mugeza mu kuri like 2k 1k ubikora ndamuhereza shona narabyibushye I know I need to go on a diet nzabasura ngo hano ngo naho ndahagera aho ni hehe gushanzaza vuba ngaha simbizi life of influencers of course biragoye ariko I'm just here to entertain you guys. Mu gitondo ugiye ku kazi hari umwana twiganye muri secondaire namusanze hariya kuri gate yicaye yihebye ameze nabi ubuzima bwaranze ntafite aho kuba ibintu byinshi nyine yambwiye story ye numva ni ndende none arashaka ko tuba tumucumbikiye nka 2 weeks ari mu gihe ari gushaka akazi ese ko abakina bagira utuntu two gukora nazatwiba oyasha nago agira imico mibi gogo inshuti yanjye ndamuzi twitwa gogo gogo okay savari kadijanye munsi wabyemeye se ko nta kintu bitwaye none se c'est umutima w'urugo none wabyemeye ici c'est moi qui commande c'est bien uhinduka urasa neza bitandukanye n'ibyo wambwiye bitandukanye na story wambwiye wagira ngo ntago ari wowe nasize hano cyagiye ese wambwiye koga urasa neza pe ndabona ntabwo ujya wiburira reka ese ngenda ndoga none mfite akapantaro kameshe nakitayeho nakameshe fresh nakagapira nigeze kukagura ariko se mu cyaro babyambarira situmbere umugabo ushaka urasa neza umugabo wanjye nabimuganijeho rero yabyemeye nagize imana arabyemera ntamwinyenze mbona arabyemeye kuri guseka se uriya niwe mugabo wawe niwe mugabo wanjye uramuzi ko mbona wagira ngo hari ikintu mpishe hari ikintu ushaka kumbwira
reka ni uko nyine nabonye muberanye mbanza kugira ngo sishire wanda gatwara buriya ni umuntu muziranye ariko murasa neza pe uriya ni bashiro wawe urishuwa kari bashiro gukomana sinarwo ifoto iyi metambaye ni yuri abagabo beza barakwira zikose murabera byawe nyine muraberanye ndabona wagira ngo hari ikintu uri kumpisha cyangwa uramuzi akashwe bwa mbere mubonye ahubwo ndumiwe nyine gufite umugabo mwiza urakoze none se wariye wiyitayeho kunda kurya waranyibagiwe mba narangiza ngo ugeze amasoni kuri umushyitsi amasoni wawe se yawe ntabwo wanyise rero nimba warigore kananjye mu gikoni kureba ikintu ntegurira umugabo wanjye ntacyo usubiye kuri za live zawe uracyatwika nka kera amara yanjye ntujya uhinduka n'ubuzima bwawe kandi aguteye wowe wenda wabona nawe ngaho makuye n'akazi nawe cyakora dana wamenye social media nsigaye mbona ntagire ko mabwi niyo mpamvu najya ubona mwiriko sawa ngaho gerageza amahirwe rero ko mbengiye mu gikoni sawa Kirinzi uriya muhungu yakunda akamajipo mana nyakase uriya muhungu nanjye keka niba abantu bakura wenda akaba yarahindutse yego ndabasabiye ni ukuri kw'Imana ubuntu bw'Imana bubane nawe ko ntimwubatse nguhaye wese zari yabaye icyorezo bayita zari yabaye icyorezo nari ngiye gutangira kwikinishwa ngo le mis sur le poitrine karamba urabona akazi ko mu rugo kakumiriye nabi rero ndabona gakakunda ati kiri musa agomba kugenda akeye asa neza sinzi kuvuga ko umuntu agura inkweto imwe ntabwo gikunda kera madamu aba yabikoze kandi uzasaga nabi gise kucyo atazihanaguye ntabwo ntabwo izo kwambara zambara rero kuko arazihanaguye surunda nataye umwanya ça va merci merci you're welcome ese bite meze neza wowe umeze ute Kisha Chibara cyo bushyashya yandi tuza meze fresh rwose meze neza ariko warakuze zere ko utakigira bwa muntu bwawe wakasi n'Imana nyine byose byacu so nabuze ntekereza ndimo ndibaza ni icyo kintu nyine kikugenza muri uru rugo ni icyo kintu mu by'ukuri kikugenza muri uru rugo nicyo nabuze nibaza nuko nyine ibintu byahuriranye nagize uryamo mbamba ngeze hariya kuri gate ngo utangiye bwa butiriganya bwawe yes nimba bagengeze hariya kuri gate ngiye kubona mbona nguye kuri besto wanjye twiganye njyewe ntabwo nzi ko ari umugore wawe ndetse naje hano mbizi njyewe naje nzi ko njyewe nk'umuntu twabanye like kera
arambwira ati ndaza kubwira umugabo we ngo tubane noneho ndaje ndavuga ati ubwo nta kibazo tuzaba noneho njye sinzi ko narebye uko mukumva nkubisukana amavuta y'umbona ni wowe se nawe washaka ubwo ntabwo nifuza ko ibyabaye byakongera bikaba sibyo sinshaka n'umuntu wakansenyera sibyo kandi ndabizi neza ko waje muri uru rugo ubizi neza ko ari urugo rwanjye nakubwiye mbivuge mu cyongereza mvuga mu by'ubu nawe naje hano nzi ko nje kuvizitinga my bestie ahubwo rero wogira n'umuntu wawe narabimubwiye narifashe yarabimbaje yarabitsetse ndifata nanga kugira ikintu niba rero umuntu waragize ukanyerera ukavuga ibyo utagomba kuvuga kuri uzaba wese byari nta nubwo ngiye umuntu wanjye ugira ibyo uvuga ibyo utagomba kuvuga umuntu wawe ahubwo niyo nzi wakunaniye ahubwo ukabarira ubwo mbabarira niba kintu ndashaka sinshaka umuntu utsenyera sibyo amazi kandi amazi ari yumvishe hari amazi ako sibiki ahubwo ngiye sinzi ngiye ukuntu cyanagenze ubundi ngiye nari nzi ko ari njyewe tuzabana like we had a lot of fun twari enjoying twagize gute I'm just surprised kubona wowe warashakanye na best gusa Zeri neza ko uzi neza yuko ufite umugabo ndabizi niba turi gukora ndabona rukurengera nizo tutandekuye nawe wabishaka ariko nyine uzi ko utagihinduka tugihinduka sinama usebazi kwabaye ni bogare urimo reka Imana irankunda kubona yadufasha ahubwo nta n'ahantu nzajya ni ukuraza wigira umuntu w'umukene none se sinari nkennye ahubwo nakubwiye ngo nakubitanye nawe bitari biri mu gahunda fungira feri ku gipangu cyanjye none hari izina rye ririho hari keri we ririho hariya sava ibyari cyo nuko nagusabye gogo ikibazo hari agaskin kawe kabaye kecyo ufite umugore yitaba nanjye ko nakwita Kigali wishe Kigali ni iwanyu ariko nta kibazo nusoza kuzihanagurira akantu kumutse ucisheho mukanda zijyana ubwo zihanaguye nyine ndabona wipanze akazi wanabyishimiye reka ngiye kongera gucisha akantu tuzarubanamo ahantu nzajya turimo se nahanaguriye ubusa Nabise? Ça va? Uza neza? Ko wicaye hano? Ndicaye nyine. Ntabwo ujya ku kazi reba ahantu basageze? Oya. Natse kwanje. Pardon? Natse kwanje. Kuva ryari wakakonje ntubimbwire? Sibe. Bizi nina gisafari. Kandi igisafari impamvu ntashye nkomeza muri konje no gutanga raporo n'ibiki. Raporo narangije kwatanga mita nkomeza n'akazi kandi nyine bita n'agakonje. Mr. Ça va. Wambaye neza. Merci. Derrière. Sigaye mbona wagira ngo ntabwo tuba mu nzu imwe. Gute? Ibaze nyine watangiye konje twaraye mu nzu imwe sur le même toit ntabwo nzi ko ufite konje ntabwo nzi ko udakora. Quel problème? Usigaye witwara ukuntu ntazi. Anyway tubireke ibyo nta kibazo. Ugomba kuba wabimbwiye nanjye nkayishaka konje tukareba ko you know. D'accord. Ariko ntacyo. Umva ahubwo wa mukobwa ari he? Oui. Hano haba abakobwa bangahe? Gogo. Sugenda. Nashakaga ko pourquoi tu me parles comme ça?
nzi si bisanzwe aba muri ino nzu kuba nakubaza ahantu hari kandi nsigaye mbona munavugana c'est juste ndashaka kumenya ahantu ari ngo tumubaze nimba bya bintu yari yajemo byarakemutse byaraciyemo simbizi ibyo ngibyo ariko sinzi n'impamvu uri kumwirukana. No, ntabwo ari gushaka kumwirukana ariko kandi none se azaguma hano n'umwana twabyaye. Oya, ntabwo ari umwana mwabyaye ariko wambwiye ko ni inshuti yawe. Rien de plus. Ni inshuti yanjye ariko ntabwo ari na murumuna wanjye ntabwo yaza kuba hano of course. Okay. Muri urugo ni njyewe nawe n'abana tuzabyara. Amurambiwe se? Oya, si inshuti yanjye ntabwo namurambiwe. Ariko nanone agomba kujya hanze rega gashaka. Ariko umwana just Okay. Ko mbona se wagira ngo ushaka ko atura hano. Ushaka kumwandika mu irangamuntu yawe? Ni umwana wanjye. None se ko numva udashaka ko aza yes ariko igihe yaduhaye cyararanye ntabwo mvuze ko tugiye kumwirukana turamubaza nimba ibyo yashakaga byaraciyemo hanyuma agenda nuko wenda ashobora kugira akagira complex akaba wapi n'umuntu mukuru nawe ntabwo azaguma mu rugo rw'abantu ariko ndabona wagira ngo ufite ikibazo kugenda ko oya saba ikibazo ufite kabisa tuganira ibyacu wamereje ku byago ubwo nta kintu tuvuganeho amasaha ndabona agiye reka njye ku kazi ariko nawe ukeneye kunyita muri ino minsi wasabye konje ntiwambwira ngo nanjye basi ndebe ko nayaka bigahuriramo usigaye uri busy ni akazi nyine uragira ngo tuzabyara abana tutarabateganyirije abana none se ukora nanjye ngakora okay none ushaka ngenza reke gukora kubera ko gukora banza unanyiteho n'umugabo turacyari mu minsi ya mariage yacu none ushaka nyiguye mu mugongo ushaka byigenda gute kuko nukuri nako mba nagize oya ndashaka yuko ujya unyitaho ngubu sinzi breakfast nayo naguriye ntaki hari abandi bantu bari bubikore abandi bantu narongoye nese naraza ntiwaryaga okay sawa ibyo ntitubipfe sibyo reka ngende ndagerageza uno munsi nze kare sibyo turavugana sawa bonjour bye. ndashaka kumenya ni ikihe kintu gishobora gutuma unsanga no mu cyumba cyanjye na madamu shiringi iki ubuse madamu yinje ugasanga ese ngo bamufata ubusuke nk'umushora mva mubwire niba ari ibintu umva mubwire niba ari ugira icyo ubakiye niba hari ikintu gishoboka nshaka kubona nshaka no kumenya muri ubu buzima ibindi bintu byose tuzongera gupanga turabipanga ari uko wamviriye mu rugo. Relax. No, na relax ariko uje kwitsenyera burundu. Chill. I have your baby. Mfite umwana mu ndange uri muri azo nsakuriza umurubangatana nk'igifuka cy'ibijumba wabero. None batunge muri abagore ari mu nzu. None njya kunyerera wumvaga biri bugende gute? Ibyo kutabivugaga. Ibyo kutabivuga. Ubu ni wowe uze kubivuga. Koko. Narabikubwiye ko ni plan waje ufite muri wowe. Noneho bigeze aho ushaka kunsenyera burundu. Ngenda gusabye umwana ndamwemera n'uwanjye sibyo ndetse n'ibindi bikenewe byose amafaranga nimba uyafi niwe yashaka ngire sheke musinyira amafaranga uvuye hano mbabarira umwana wanjye ambwira nashaka kugumana na papa ahubwo vuga neza cyangwa se agira ikibazo bikugaruke mbwira neza witware neza sheke se amafaranga wowe mbishatse wayandusha ngoko ngari kandi basi gusabe fukame Haguruka wicare neza bani. This is a drama rwose nzibona muri filime sinzima muri kunzana drama muri. Yego baba umwana aravuze ati ntukomeze kurakara. Nturakara kandi rwose aragira ikibazo.
Gogo ndagusabye mbabarira ibishoboka sibyo uve hano Ngehe ndagushakira ahandi ujya nawe hahagiye njye simva hano. My baby said I should stay here. I'm not going anywhere. basireka mubaze sibyo uza muri urugo rufitiye plan Njyewe plan narakubikubwiye inshuro nka miliyoni mane nyagasasani umusore ashobora kwatumva. Naravuze ngo njye naraje. Nari nzi kwinza ari yawe hari izina ryari riri hariya. Njyewe wishaka kwisaza kubera ko wumvishe ko nwite kubera ko wumvishe ibiki. I'm not going anywhere, okay? Okay? mbabarira ibibazo bikemuke ariko ibibazo ariko. Nose ushaka kunsenyera Wari rusenya umunsi wanyuriraga. Iyo wavugaga se don't stop wari uzi biri kugenda gute. Icyo gihe wari wishimye ubu ngubu ushaka kunyereka rero ko wasaze. Niwe wenyine uzi kurakara. Nanjye rero simva. basi mbara mbwira urashaka iki Iyi nzu ni iy'umugabo wanjye. mbwira urashaka iki ngo ikintu Kandi nawe cyose tubana. ariko twabana bana handi Nise urumva ko nyine naba mbahandi urumva twaba tubana. Gogo wambabariye ukava muri uru rugo mbabarira Stop shouting, God. Umwana aravuze ngo nubisakuza ahubwo mfata ku rutugu neza. wifata Ego babura mfata da. ave mu rugo kugira ngo ibintu byose bikemuke. Cyakora umufaransa bivuze ukuri koko, les hommes sont des pauvres diables. None ndabibonye.